Yesu ashimwe. Ndabasuhuje, nitwa Berthe Niyonteze, ndi umukristo wo mu itorero rya ADEPR Remera, umudugudu wa International. Nshimiye Imana uyu munsi mpaye umwanya wo kuganira namwe amagambo yayo. Ingiriye neza kuko ndabikunda, ariko nawe ikugiriye neza kuko iguhaye uyu mwanya. Rero ni iby'agaciro kuko biranagoye muri iyi minsi aho tutagiterana, ariko tugiriwe ubuntu. Reka rero dusome amagambo y'Imana dusanga mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 4 umurongo, duhere ku murongo wa 1 tugere ku murongo wa 3. Nuko rero ubwo isezerano ryo kwinjira mu buruhukiro bwayo rikiriho, dutinye kugira ngo hari hatagira uwo muri twe wasa nk'atarishyikira. Kuko natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nk'abandi, nyamara ijambo bumvise ntiryabagiriye umumaro, kuko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera. Naho twebwe ubwo twizeye twinjira muri ubwo buruhukiro. Ubwo yavuze iti, narahiranye umujinya wanjye nti ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye. Aribwo Imana yaruhutse irangije imirimo yayo, imaze kurema isi. Imana idutabare. Dusome irindi jambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya mbere cya Yohana, nako mu rwandiko rwa mbere, muranyihanganira, mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana dusome mu gice cya 3, dusome ku murongo wa 2 tugere ku wa 3. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Ariko ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko waboneye Imana yacu ituganze. Nshuti z'umusaraba, ibi bintu dusomye cyangwa se aya magambo y'Imana dusomye ni amagambo yisobanuye y'ikinyarwanda cyumvikana, ntari bunatindeho. Ariko icyo ngendereye, nk'uko nasomye aya magambo, nkumva nyigishije ikintu cyo kongera kwisuzuma no kwiboneza. Kuko ngo dukwiriye gutinya kugira ngo hatagira umuntu wo muri twe uboneka agaragaye nk'aho iri sezerano atarishyikira. Twibukiranye ko iri sezerano ry'uburuhukiro, ubu buruhukiro bwavugwaga ni Kristo, ni agakiza ka Kristo. Kristo twamuhawe, Imana imaze kwitegereza ireba isabato, ibona isabato ntigira ubura abantu mu mutima. Isabato ntituma abantu baruhuka imvune, imiruho y'ibyaha, ahubwo abantu baragenda bakaruhuka umunaniro. Umuntu yahinze, iminsi irashize ingahe, araje ati reka nduhuke. Abantu bakagenda muri ubwo buryo, bakaruhuka mu mubiri. Ariko Imana yari igendereye ko twaruhuka mu mutima, ko twaruhuka umuruho wo mu mutima. Niyo mpamvu yatwoherereje Kristo rero kugira ngo tumuruhukiremo. Muri make ubu buruhukiro buvugwa ni Kristo. Uwizeye Kristo rero, uwumvise amagambo ye akayizera, uwamwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe, abasha kuruhuka, abasha guhorana amahoro mu mutima. Nta kintu na kimwe kimutera impagarara, nta muruho wo mu mutima, ahora aruhutse, kuko Kristo ni uburuhukiro bwacu, ni uburuhukiro bw'iteka twateguriwe n'Imana. Imana yacu ishimwe. Rero ngo ubwisezerano ryo kwinjira muri ubwo buruhukiro rikiriho, dutinye kugira ngo twebwe hataboneka nk'umuntu wasa nk'atarishyikira, cyangwa se wasa n'ahataryakira. Ibi byo kutakira iri sezerano cyangwa kutarishyikira nabigereranya nko kwibeshya ubugingo, kuko Kristo niwe bugingo. Ufite uwo mwana aba afite ubugingo, ufite umwana w'Imana aba afite ubugingo. Imana yacu ihimbazwe. Ahangaha rero umuntu aramutse adashyikirira isezerano ry'ubu buruhukiro, niho yaba yibeshya ubugingo. Mbese muri make haba habayeho kwibeshya ubugingo, haba habayeho kwibeshya agakiza. Umuntu akavuga ati ndakijijwe, ndenda kujya gusanga Yesu nkaruhuka iteka, kandi nyamara ntabiriho. Biragoye iyo umuntu abivuze ku bantu baba mu nzu y'Imana, baravuga bati uyu muntu nawe atangiye guca imanza, kandi none se azanye ibyo kudakizwa gute kandi dukijijwe? Ariko nyirizina ntago nagendereye kumvisha abantu ko ari abanyabyaha, ahubwo nagendereye kongera kwibutsa abantu ko bakwiriye kongera kwiboneza. Umuntu akitunganya akavuga ngo mbese ndatunganye, mbese kuri urugendo ndimo rujya mu ijuru rusaba, hari ibyo rusaba, naratunganye, nabitunganyije, ndi mu nzira neza. Mbese aka gakiza ko gukizwa umuntu agenda atya, bigenda gutya na gutya, yanga ibi akemera ibi, mbese niko biri? Ubwo isezerano ryo kwinjira muri ubwo buruhukiro ririho, ubwo isezerano ry'ubugingo turifite, ubwo Kristo twamuhawe, twirinde, tube maso, kugira ngo muri twe hatagaragara mu wasa nkaho, cyangwa se mu waba atarakiriye uwo mwana.
umuntu niwe wimenya, usibye ko Imana yo iraturondora ikatumenya imyicarire yacu n'imihagurukire yacu. Ariko nk'uko tubireba bene data, turi mu minsi ya nyuma, turwana n'umwanzi, aratwanduza, amakanzu yacu ayateraho ibizinga uko bwije n'uko bukeye. Wisanga utsitariye muri uru ruhande, washingura intambwe ebyiri ukabona utsitariye mu rundi. Ibisitaza ni byinshi, yewe no mu nzu y'Imana biraza, kuko icyaha ntaho gitinya kwinjira, kirakomanga ahantu hose. Ariko noneho niba dufite Kristo tugomba kunesha, niba dufite Kristo turanesha, kuko ufite uwo mwana muri we afite uburuhukiro. Ubwo buruhukiro twarabuhawe, iryo sezerano turarifite. Bene data nshuti z'umusaraba, ntabwo dukwiriye gukerensa iby'agakiza, ngo none umuntu ngo yabyutse ngo ejo ngo yaguye, ngo none ngo umuntu ngo ari kugenda neza ngo ejo ngo ari kugenda nabi. Aribyo bya bindi tubona abantu bagenda bisubiraho, ukabona umuntu mbese ameze nk'aho nawe ibyo arimo atabyumva. Dukwiriye kuba mu murongo umwe tuwurimo, kuko iki ni igihe cya nyuma, dusohoye mu minsi ya nyuma. Ntabwo dukwiriye kuva muri ubwo buruhukiro, dukwiriye kubugumamo, dukwiriye guhora turi maso, tukaguma muri ubwo buruhukiro. Dukwiriye gusigasira agakiza twahawe. Mbibutse kandi ko umuntu asigasira icyo afite. Habaye hari uri kunyumva akaba atagafite, namugira inama yo gukizwa. Uwakijijwe akwiriye gusigasira agakiza yahawe, akwiriye kukarinda. Tukarwana n'umwanzi twambaye intwaro zose z'Imana, nk'uko zigaragara mu gitabo cy'Abefeso mu gice cyaho cya 6. Ntidutsindwe n'uburiganya bwa Satani, kuko Satani atwandurisha amayoberane yo muri iyi minsi, ni umunyamayeri menshi. Ariko tukabasha gutahura amayeri. Twasigiwe umwuka wera nk'umufasha, twamusigiwe na Yesu Kristo. Uwo mwuka waramwakiriye, umwuka wera waramwakiriye, murabana, agutuyemo, kuko niwe utumenyesha ukuri kose, niwe utuyobora mu kuri kose. Niwe ubasha kwemeza abantu iby'ibyaha byabo bagahindukira bagakizwa. Mbese waramwakiriye? Mbese uramufite? Hari ibintu byinshi by'ibyaha tugenda tubona mu isi. Abantu bagenda bakora ibyaha bitandukanye, ariko umwuka wera ntago atura aho kamere iri. Umwuka wera atura kure ya kamere. Kamere yanga ibyo umwuka akunda. Urumva rero ko ni urugamba. Ariko bene data, dukwiriye kunesha. Niba koko iryo sezerano twararihawe, niba koko ubwo buruhukiro twarabwakiriye, niba koko Kristo twaramwizeye, ntabwo twari dukwiriye kuba tukiri abantu tugirwaho impaka. Twari dukwiriye kuba turi abantu duhagarara, umuntu akavuga ngo uyu muntu arakijijwe, kuko hari ibimuranga. Imbuto z'umwuka, imbuto z'umuntu ukijijwe ziragaragara. Ngo ntabwo igiti cy'indimu isharira wajya gusoroma ngo usangeho indimu cyangwa se ironji. Nta muntu n'umwe wo muri twe uyobewe mu by'ukuri ko iminsi turimo ari iya nyuma. Biragaragara, biranigaragaza. Ariko bakundwa, twari dukwiriye kongera kwisuzuma, tukareba ngo mbese ibyo turimo biratuganisha aho tugomba kugana. Abantu bamenyereye ibyaha. Muri iyi minsi abantu barimo bararya ibyaha uko babyumva, abantu bakisanisha n'abandi. Umuntu ukaba wari uzi ngo ari mu gihugu, ariko ukajya kubona ukabona y'abanyamahanga kera, ukabona ibyo abatizera bakora nibyo wa wundi twita ko yizera akora. Mbese mutandukaniye he? Mbese umurusha iki? Abantu batinyutse ibyaha, abantu ntibagitinya amaso y'Imana. Ariko bene data, iki cyari igihe cyo kongera kwisuzuma, kuko niba iryo sezerano ririho, dukwiriye gutinya, dukwiriye kuba maso, kugira ngo hatabaho kwibeshya. Umuntu akibeshya ngo mfite ibyo nakiriye kandi ntabyo. Umuntu akagenda uko abonye. Abantu bigisha inyigisho z'ubuntu bakunze kuvuga ngo twarababariwe, ngo tubabarirwa ngo ibyaha ngo twakoze ngo n'ibyo tutakoze, ngo ibya kera ibizaba ngo n'ibyarangiye. Ariko Pawulo nawe mu gitabo cy'Abaroma yaravuze ngo mu gice cya 6 umurongo wa 1,
yaravuze ngo ese dukomeze dukora ibyaha ngo ubuntu busage? aravuga ngo ababatirijwe muri Kristo twabatijwe no mu rupfu rwe. Ntabwo rero abantu bapfuye ku byaha twakomeza kuramira mu byaha. Niba twarapfuye ku byaha twatandukanye nabyo, ntabwo dukwiriye kwifuza gukomeza kuramira mu byaha. Ntabwo twavuga ngo Kristo ngo atubabare ngo nibyo tuzakora ngo nimuze tubikore ngo nuko ubuntu bwa Kristo buriho. Dukwiriye kuba maso. Bene data, hari ibyaha abantu bagenda bakora babirepeta atari uko bayobeye ko ari ibyaha. Ibyo bintu babyita gukora ibyaha nkana. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 10 umurongo 26 hari amagambo avuga ngo niba dukora ibyaha nkana ntihaba hakiriho igitambo cyo kudukiza ibyaha, kuko Kristo tuba twamuhinduye twamwirengagije, ahubwo ngo haba hasigaye gutegerezanya ubwoba gucibwaho iteka. Niba nta kintu na kimwe tuba tugifite, iyo tugenda dusubira mu byaha umwuka akakubwira ngo reka iki ukagisubiramo, umuvugabutumwa agahagarara imbere yawe akakubwira dore ijambo ry'Imana rigaragaza ko ibi ari ibyaha. Umuntu uri mu rugendo rujya mu ijuru, umuntu uri gukizwa, umuntu ukijijwe ntabwo akwiriye kugendera muri izi ngeso mbi. Mwene data bihindure, mwene data bireke, uti simbireka, utaba nabo barakabya, utagakiza akaba mu mutima. Nibyo koko kandi ibyo ubuvuze ni ukuri, agakiza akaba mu mutima, kuko akari ku mutima gasesekara ku munwa. Ukugaragara ni kuri. Dukwiriye kureka gukora ibyaha nkana. Dukwiriye kureka gukomeza kugora no kunaniza umwuka wera. Imana yagize yivuga ngo ntabwo umwuka wanjye azahora aruhanya n'abantu. Umuntu amubwira ngo mwene data ihane, ibi ni bibi, mwene data reka ibyo bibangamira abandi, udindiza abagenzi, usubiza abagenzi inyuma, ngo ntari kugenda. Ese wowe uri kugenda? Nshuti z'umusaraba, dukwiriye gukora attention, dukwiriye kwirinda ubwo isezerano ririho. Dutinye kugira ngo hatabone kuza nk'ahatarishikira, kandi ufite ibyiringiro byo kuzabana n'Imana, byo kuzareba Yesu uko ari, byo kuzasa na Kristo, akwiriye kwiboneza nk'uko Kristo aboneye. Dukwiriye kuzinuka ibyaha, dukwiriye kuzinuka ibyaha, tukareka Kristo akayobora ubugingo bwacu, tukareka Kristo akayobora imibereho yacu, kuko umuntu utari kumwe na Kristo nta kindi cyamurengera. Ibyaha ni ukubinywa nk'amazi. Aha nakwibutsa kureba ibyaha bikunze kukwizingiraho wananiwe kunesha, maze ugasaba Imana n'umutima wawe wose kubikuneshereza, ugaca bugufi, ukereka Imana intege nkeya zawe. Muri uku kwisuzuma, muri uku kwiboneza, ukamenya ngo aha ndahatsindirwa, uru ruhande ndurasirwamo nkagwa, aha niho nsitara, aha niho nsitara, ahari igishyitsi utsitara aho urahazi. Mwene data, igikwiriye n'igikenewe kuri wowe ni uko wemera, ukavuga ngo intege nke zanjye ziraha, Mana nyongerera imbaraga, Mana neshereza ibingibi, kandi ukabivuga atari ku munwa nk'uko ndi kwatura aya magambo, ahubwo ukabikura ku mutima, kugira ngo ubonere rwose uzabane na Kristo mu buruhukiro bw'iteka. Kuko dukwiriye gutinya kugira ngo tutibeshya ngo turakijijwe tukabirenzaho ibyaha, kugira ngo tutaba mu nzu y'Imana dushinzwe imirimo runaka, turi abaririmbyi se, turi abadiyakoni se, turi abayobozi mu byiciro runaka se, turi abavugabutumwa se, ariko tugahagarara tukabuvuga nyuma tukarenzaho ibyaha. Mbese ibyo byatumarira iki? Abantu babuze urukundo. Iyi ni iminsi igoye, aho ba mu cyiciro runaka cyo mu murimo w'Imana, ugasanga abantu baranganye, ugasanga abantu baravugana, ugasanga ntawifuriza mugenzi w'icyiza, kandi bagahura bagafatanya uwo murimo. Bene data, ntabwo ibingibi byo mu murimo w'Imana ari ibintu umuntu agenda muko yishakiye. Ngenda nkunda kuvuga ijambo nkavuga ngo mbonye ko nta mumaro bimfitiye, mbonye ko ntakijijwe, mbonye ko ntashobora kunesha, nakisubirira inyuma nkajya gukora ibyo ngibyo. Kuko bene data, n'umurimo w'Imana uravuna, umurimo w'Imana uravuna, kuvuga ubutumwa biravuna, guhugura biravuna, kumenya amagambo ukwiriye gufashisha umuntu biravuna, kuko twe ntitunayamenya. Dusaba umwuka wera akatwenspira, bisaba n'umwanya. Niyo mpamvu dukwiriye kureba niba ibyo dukora koko tubirimo neza.
apana kugendera mu kigare. Tante wanjye aba muri korari nanjye ndayijyamo. Nyiramariza twiganye ni umuririmbyi nanjye reka njye muri korari arimbamo. Amaze guhitinga yubatse izina, reka niganye biriya byo mu murimo akora. Imihamagara abantu bagenda bayigana. Ariko nshuti z'umusaraba, mureke twongere tugire urukundo. Begeze babaza Yesu baramubaza ngo tubwire mwami, itegeko risumba ayandi yose ni irihe? Arababwira ngo nimukundane nk'uko n'abakunzi, kandi mukunda Imana Data. Gukundana ubwacu ntitwabishobora tudakunda Imana Data, kuko Imana Data, umwuka w'Imana niwe uzadushoboza gukunda bene Data, gukunda bagenzi bacu. Abantu babihinduye ibindi, urukundo rwo hanze, urukundo rudakwiriye abana b'Imana, urukundo rw'ibyaha nirwo abantu basigaye bakundana, kandi ngo bari mu nzu yitiriwe izina ry'Uwiteka. Ugasanga abantu barahuye, ukababona baseka bishimye bakubitana udushyi, ukagira ngo ni urukundo rw'Imana, ariko bwahe bwo kajya. Ni urukundo rwo mu mubiri, abantu bahindutse abahehesi, abantu bahindutse abasambanyi. Bene Data, sinshatse no gutinda gusa ku busambanyi bwo kuvuga ngo wowe na runaka, ngo cyangwa se ngo umuntu n'undi ngo bakoze imibonano mpuzabitsina. Oya, bibamo uburyo bwinshi. Ubuhehesi mu buryo bwose ntabasha kurondora. Umuntu niwe wigenzura akamenya amarari yo mu buryo butandukanye. Bene Data, nshuti z'umusaraba, ibi ni ibyaha byugarije abantu. Ibi ni ibyaha byugarije abakristo. Ibi ni ibyaha bikomanga ku nzugi z'imitima y'abantu b'Imana. Ariko dukwiriye kurwana. Abantu bahindutse abibone mu nzu y'Imana, abantu barabibona, hakagira n'ugeramo bwa mbere akavuga ati se burya nabo baribona. Burya no mu nzu y'Imana umuntu aririmba burya, mbese burya ndebera ukuntu anyuze, ariko se Mana burya naho habamo agasuzuguro. Ibi ngibi ntibyari bikwiriye kuturanga. Twari dukwiriye kurangwa n'imbuto z'umwuka. Muri Matayo igice cya 5:28 Yesu yaravuze ngo n'uwifuje umugore wundi cyangwa se umugabo wundi abasambanye nawe mu mutima. Uwanga mwene se aba ari umwicanyi. Ushobora kuvuga uti sinica sinashobora, usibye n'umuntu n'imbeba sinayica, ariko se kumwanga. Kandi Yesu yaravuze ko n'uwanga mwene se aba ari umwicanyi. Kandi nyirako gakiza uririmba ko ufite kari Kristo, kari we gakiza, ubwo uramufite, ubwo uramwizeye, ubwo waramwemeye, ubwo waramwakiriye. Nshuti z'umusaraba, dukwiriye kongera kwinegura, buri wese akisuzuma mu rwe ruhande. Inzangano zarakwiriye, abantu bakundana ibyo batakwiriye gukundana. Abantu basigaye bakunda ibyaha. Ugakunda icyaha cya mugenzi we, mugahuza icyaha, mukaba abanyabyaha mwembi. Ejo bundi nagize iyerekwa, Imana imbwira amagambo akomeye. Irambwira ngo ba Munoni baracyahari, bagambiriye ibibi kuri ba Tamari. Hari ababisohoza umunsi ku munsi. Imana irambwira ngo ntizabura guhana. Imana izahana. Mbese twebwe tuzarokoka gute nitwirengagiza agakiza ka Kristo, nitwirengagiza imirimo y'umwuka, nitwirengagiza icyo Imana idutegeka? Hari akandi gakiza gahari ntako, n'uburuhukiro ni Kristo. Niwe wenyine, ni ukumwemera ukamwizera. Ngo ntabwo byabagiriye umumaro ngo kuko batabyakiranye umutima wizera. Ariko twebwe ngo ababyizeye, twebwe abemeye Kristo tukamwizera, twinjiye muri ubwo buruhukiro. Kandi Imana yararahiye, irahira n'umujinya, iravuga ngo abo ngabo batamwizeye, abo batemeye uburuhukiro, abo ngabo batakiriye Kristo, ntabwo bazinjira mu buruhukiro bw'Imana. Ntabwo Imana ibakeneye. Imana irashaka ko twese dukizwa, twese tukabona ubugingo. Nshuti z'umusaraba, nimureke twongere twisuzume, twongere tube maso. Uragenda ukabona umuntu w'umugabo ntiyatinye gucudika n'akana k'agakobwa, kandi ngo babana mu murimo w'Imana, babana wenda se mu cyiciro runaka, wenda se muhuriye muri korari, wenda se mufatanyije kuyobora urubyiruko, wenda se muri abagenzuzi muri komite runaka. Bene Data, nshuti z'umusaraba, ubwo bucuti
mujye mubugenzura murebe, mujye mukunda kubugenzura, mujye mubushungura murebe. Dukwiriye kumenya uko dukwiriye kwifata nk'abana b'Imana. Dukwiriye kumenya ko turi abavugabutumwa, turi abavugabutumwa, turi abambasaderi. Dukwiriye kumenya ko Imana iduteze nk'umusaruro. Icyo Imana idushakaho nuko dukizwa, tukanahindurira benshi kugukiranuka. Nibwo tuzaka nk'inyenyeri iteka ryose. Imana yacu itugirire neza. Dukwiriye kongera kwisuzuma. Ese amatiku, inzangano bituruka he? Amashyari bituruka he? Ntabwo byari bikwiriye. Niba mugenzi wawe ateye imbere, shimishwa nuko ateye imbere. Niba nawe uteye imbere, shimishwa nuko uteye imbere. Bigutere guca bugufi n'imbere ya wa wundi utaragira iterambere runaka. Tubana amahoro, tumaranisha imibabaro, kubwirana amagambo y'Imana aho kongererana imibabaro, kubwirana amagambo adafite umumaro, gusenyana, kubwirana amagambo akomeretsa. Twari dukwiriye kururutsanya imitima, kubwirana amagambo meza y'Imana, gukomezanya. Nicyo kintu cyari kidukwiriye twebwe abitiriwe izina ry'Uwiteka Imana. Abashakanye dukwiriye kwigenzura uko tubanye ubwacu mu ngo. Urubyiruko mukwiriye kwigenzura imibanire yanyu n'ababyeyi banyu, n'abakunzi banyu, n'abafiyanse banyu. Iyi misi ni mibi, ibyaha birakomanga ku nzugi z'abana b'Imana, kandi nibo bishaka. Niwagihunga, niwahunga ibyaha, bizaguhunga. Rwanya Satani nawe azaguhunga. Abahuje umurimo w'Imana, turebe uko tuwubamo, turebe uko tuwubanamo, uko tuwukora. Urukundo rwarabuze, kandi umuririmbyi we yararimbye aravuga ngo mu gihe ubona ko utagifite urukundo, menya yuko uwo mwuka yabonye kuyoborwa n'umubiri wawe. Wari ukwiriye kumusaba ngo garuka, ukamwinginga akagaruka. Nshuti z'umusaraba, dukwiriye kuba maso, dukwiriye kongera kwisuzuma. Ese ni abantu bangahe bamaze gucika intege ku murimo w'Imana kubw'amagambo wabavuze? Ese ni abantu bangahe bamaze kwitabira umurimo w'Imana, bamaze kwitabira agakiza, bamaze gukizwa kubw'amagambo meza wababwiye, kubw'impuguro wabahaye, kubw'ibyiza kubw'ineza waberetse? Ese ni abantu bangahe bivovoteye Imana kubw'amagambo wasohoye mu kanwa kawe, asa naho atuka Imana, asa naho apinga Imana? Nshuti z'umusaraba, akantu gato gusa umuntu atanatekerejeho neza gashobora kumudindiza. Dukwiriye kwisuzuma, dutinye kugira ngo hataboneka uwo muri twe wasa nkaho atarishikira. Ufite ibyo byiringiro muri we yiboneza nk'uko uwo aboneye. Imana yacu ituneshereze. Iyo umuntu abonye ikosa cyangwa icyaha kuri mugenzi we, niwe agana uwo yabonyeho ikosa, akamuganiriza mu bugwaneza, akamuhugura, akareba ko uwo muntu umwuka wera yamugenderera maze agahinduka. Ntabwo umuntu ahera ruhande ngo ave Kimironko azenguruke Bumbogo yose agenda ashakisha umuntu babanye muri uwo murimo w'Imana, agenda asenya mugenzi we. Ibyo ntacyo bimaze, ni ugusenyana, ni ukudindizanya, ni ugusubizanya inyuma mu kurimbuka. Twebweho tuzarokoka gute? Nitwirengagiza ko dukwiriye kubwiza abantu ukuri ariko mu bugwaneza. Nitwirengagiza ko dukwiriye kubika ibanga ry'umurimo w'Imana. Ugasanga umuntu aritereye ati runaka, ati si umuyobozi, ati nyamara yambwiye ibi n'ibi, yanankoreye ibi n'ibi, nta gakiza bafite. Wowe ufite akahe? Uransenya usenye na mugenzi wawe. Ese niba wananiwe no kujya kubimubwira, ntiwajya kubibwira Imana? Ukayibwira ati Imana, dore runaka, dore runaka, dore runaka, mumurikire umucyo wawe n'umuganzi. Aho kuzenguruka ngo mama runaka, wamenye ko runaka yagize atya, ariko buriya bari abantu barakije. Wowe wese igenzure. Mbere yo gutokora cyangwa se yo gutinda ku gatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe, wari ukwiriye kubanza kureba akari mu ryawe cyangwa se umugogo uri mu ryawe, nk'uko Yesu yabivuze. Bene data, Imana iratureba, iratumenya, iraturondora. Hari udakomeye uzahita agwa, hari uzasitaza agasitazwa nabyo
bikamuzanira kugwa no kwanga umurimo w'Imana no kwanga bene se, ukaba ubibye ikintu gikomeye kibi, ukabusenye benshi kandi wakagombye guhindurira abantu ku gukiranuka. Nshuti z'umusaraba, twari dukwiriye kwisuzuma. Mbese muri ibyo mvuze n'ibyo ntavuze ntacyo umwuka wera akongoreye? Mu Baheburayo igice cya 4 ku murongo wa 13 hari amagambo avuga ngo nta cyaremwe kitagaragara imbere y'Imana cyangwa se imbere yayo, ahubwo byose bitwikuruwe nk'ibyambaye ubusa mu maso y'Imana, cyangwa se mu maso y'izatubaza ibyo twakoze. Ibyo ukora uzabibazwa. Twari dukwiriye kwishima, twari dukwiriye kumenya ko tuzaherekezwa n'imirimo yacu. Imana itugirire neza, tugire imirimo myiza, kugira ngo izajyane natwe duherekeje, turuhuke. Imana yacu itugirire neza. Nta kintu na kimwe cyaremwe kitagaragara mu maso y'Imana. Imbere y'Imana byose bigaragara bitwikuruwe nk'ibyambaye ubusa. Nshuti z'umusaraba, tuzarokoka gute nitwirengagiza agakiza gakomeye? Ntabwo dukwiriye kumera nk'abamenyereye agakiza ngo tujye tugafata uko tubyumva. Bakizwa batya biriya sinabivamo, biriya ni ukurengera. Ukuri niba warakumenye nta kizakurokora uretse gusa gukizwa, uretse guharanira gusigasira agakiza, uretse gutera intambwe yo kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe akabuyobora. Tukirinda gukomeretsanya dufatanyije umurimo w'Imana, tukirinda gusenyana, tukongera tukagira intimba. Mbese uririra bangahe ku munsi? Iyo usenga uzirikana nde? Ese aho ntumuzirikana umusabira iby'igihe gito? Ntabwo twari dukwiriye kureba ku biboneka, twari dukwiriye guhanga amaso ku bitaboneka, kuko gucungurwa kwacu kuri bugufi. Turi hafi gutaha. Mbese uzataha umeze ute? Ufite ibyo byiringiro muri we byo kuzabona Imana, byo kuzabana n'Imana, byo kuzabana na Kristo, byo kuzasa na Yesu. Akwiriye kwiboneza nk'uko Yesu aboneye, kugira ngo Yesu niyerekanwa tuzase nawe, cyangwa se tuzabane nawe mu buruhukiro bw'iteka Imana duteguriye. Nuko buri wese muri twebwe akwiriye kuba kuko yarabwakiriye, n'ubundi yarakiriye Kristo, nta kimusubiza inyuma, nta kimudindiza. Twarabisezeranyijwe n'isezerano, ariko se urarishyikira? Ariko se urihagazemo? Aho ntiwiruka ngo ndakijijwe kandi udakijijwe. Aho ntushishikariza abandi gukizwa kandi nawe hari ibyo utaratunganya. Niba hari icyo umwuka w'Imana kwemeje, wikinangira umutima, ca bugufi ubwira Imana aho utaboneye ikweze ikuboneze. Ufite ibyo byiringiro muri we, yiboneza nk'uko waboneye. Navuga byinshi wenda nkanabitindaho, ariko bene data, turebe ku rukundo rwacu. Bene data, turebe mu mibereho yacu, dusige ibibi tugundira ibyiza, tubana amahoro, duhuguzanye ubugwaneza, tubwirana amagambo y'Imana, twururutsanye imitima kubwirana amagambo meza y'ihumure, aho gukomeretsanya tubwirana amagambo adafite umumaro, aho kugenzurana tugenda tugenzura ikibi kuri bagenzi bacu, ahubwo nitwishimire ko bagenzi bacu bagira amahoro. Nibwo mu murimo w'Imana tuzunga ubumwe, kandi umwuka w'Imana ntajya ashobora kuba mu bantu badafite ubumwe. Ariko nitugira ubumwe, nawe azatura muri twe kandi azatuyobora mu kuri kose. Niwe mufasha twahawe. Reka dusenga Imana. Nagambiriye kukubwira ko iki ari igihe cyo kongera kwiboneza, kwisuzuma tukitunganya, ko dukwiriye kuzasa nawe. Ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko aboneye. Imana yacu nitugirire neza. Mana, turagushimiye kubwira ijambo, turagushimiye, turagusabye kugira ngo ushoboze abantu bawe kongera kuba maso. Kandi Mana, umwuka wera w'imbaraga nyinshi komeza umutugwizeho agwiriye muri twebwe, abemera kubana na Kristo, abakiriye Kristo, abakijijwe tugenda duhura n'ibidusitaza n'ibitugerageza. Uturindishe ukuboko kwawe gukomeye, kugira ngo mu buruhukiro bwawe bw'iteka tuzabane nawe. Gumana n'abantu bawe, gumana n'imitima y'abantu bawe, kandi uneshereze buri wese ubishaka.
mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen.